uyu musore ejo ari mu bantu bavuze ngo Miss Elisa uri kumuvugira kubera ko ari umukobwa ndetse uyu munsi bamwe muri bo mbonye ikiganiro ngo wa musore hari makuru yari yavuzwe na wa musore benshi muranamutuka uyu munsi wabyakiriye gute akira bena mbere cyo nkubwira hagarara wikihisha ubu none wavuze 55% kwijana yego hagarara nko mugabo nyembo ni metre ba Dedon ishimwe cyangwa se Prince Kid yego yegere iradukunda Elisa amubwira cyangwa musaba ko yakandika iletre yego amaze kuyandika yuko ategeza akora cyangwa se yakaruswa yaba muri Miss Rwanda iri kuba yaba na nyuma yayo ndetse n'ibihembo byabo babihonye neza uko bibisabwa cyangwa se uko biri hanyuma se ahamagara bari abamisi basinyaho cyangwa se bemeza biriya bintu ko bigaragara nawe ashobora gukurikiranwa mu babangamiye ubutabera gushaka makuru yizewe ese none nimba kuri uyu munsi wunganira Prince Kid Elisa yamaze kuvuga ko ari we wamushutse akamubwira ko agomba gushinjura Kid. Ese si bya bindi abantu bavuze kujya gutekereza ko hayaba hari umubano yarasanzwe aziko Elisa afitanye na Kid. Uko byagenda kose none se katahise ajya kuri Megane cyangwa ajya kuri Jolly. Elisa yabobeye abantu aradirira urukumva amarangamutima yari menshi. Ariko gufungurwa kwa Elisa byanshimishije. Abahise batekereza ko nimba Elisa uno munsi ari kuwe. Bishobora kuba byaha amahirwe umuntu bita Prince Kid cyangwa se Dido. Ntaho bihurira rwose, tarangiza no kumbaza ikibazo. Rero nabonaga nta hantu bihuriye, ntaho bihuriye pe yari nk'injangwe n'imbeho. Kuri uno munsi ni cyo kintu cyagutunguye? Ni cyo kintu uvuga ngo iki kintu cyangwa? Nta cyantunguye kuko nari nzi ko Elisa ari butahe. Kubwiye 55% rero nari mbyiteze kuko 55% yari nyinshi kurusha 55%. Ariko nanjye nakubwiye ko buriya none abaje kumva. Oya ibyo twumvishe kuri uyu munsi. Yego, ibyo yasabiye imbabazi ni ugutanga ubuhamya bw'ibinyoma. Yego. Ndetse no gushaka kubangamira urukiko ubutabera cyangwa se ubugenzacyaha mu kugenza cyangwa se mu gushaka ubuhamya kw'abari abakobwa. Yari ari mu bayisinyeho. Yego. Abari abamesi. Harabibajije n'iki kibazo ati se kuki muheto atari mu bakurikiranwa. Kuki se Megane atakurikiranwa cyangwa Liliane. Abantu nabo bajya bavana amatika bangaho. Ko yabivuze mu rukiko yavuze ko yiteguye gufatanya gufasha ubutabera kabisa mu gutanga nyina makuru neza fresh ntarebe. Eh ni ukuvuga ko ibyazi azabivuga neza igihe yamaze muri Miss Rwanda agiye kuzabishyira hanze byose akavuga ukuri kose. Byose se yabishyira hanze nta Kristo wabambwe. Wari cyo kwitega yagiye kwitonda none ibintu by'urukundo rwa Daniel Buguma n'umurira agiye kubigabanya. Ibyo biramurira nakomeza gukunda Preskind. Hanyuma ku munsi w'ejo batekereza ko Kid yafungurwa. Ntago bishoboka. Uyu musore ejo ari mu bantu bavuze ngo Miss Elisa uri kumuvugira kubera ko ari umukobwa ndetse uyu munsi bamwe muri bo mbonye ikiganiro ngo wa musore hari makuru yari yavuzwe na wa musore benshi muranamutuka uyu munsi wabyakiriye gute akira bena mbere cyo nkubwira hagarara wikihisha ubu none wavuze 55% yego hagarara nko mugabo n'ubwo wavutse winavunika uyu musore yavutse Nagize anniversaire by the way nagize anniversaire ariko imyaka nayo babwire yego kandi umfatiranye naga risaba oya nta kibazo abantu bakeneye oya mukambaye comment abantu bavuga ngo wa musore iyo nza kumenya ko ari ukubigenda simba naramututse ejo umuntu wanditse comment ati reka nkubwiye mu buryo bw'amategeko aka gasore ninjajwa uyu munsi yanditse comment yivuguruza ariko sawe kuvuga ngo aka gasore duhora na burana ndi muto cyane oya mvuze wabyanditse naga rije oya ntuzajye ugendera kubanditse bara nabasa nge rero uhita umusore nge nani narasazi basa abantu batukana barabasazi ariko kubera yuko kutagira umuntu wumva ibintu kimwe nawe uri kumva kandi no bivuga kutari mukuru ntabwo biba kutari buriya nyine abantu babashaka ko tubabwira ibyo bashaka kumva. Wari umeze ute? Meze neza nta kibazo. Uyu munsi rero tuvuye mu rubanza rwa Miss Elisa. Banzuma amafaranga nagize anniversaire. Sha. Ntabwo bizi biri behind camera. Ese nabyo tubizane imihanda. Tubishyireho. Oya. Niyo mpamvu rero Miss mvuga ngo ceceka.
Okay, nta kibazo. Uyu munsi rero urubanza rwa Miss Elisa ngo rwakiriye gute? Ndetse ejo uri mu bantu bamwe bavuze ngo 55%. Miss Elisa arataha bamwe baravuga ngo ni amaranga mutima yuko uri umusore we ari umukobwa. Tubwire rero. Ntabwo nize amategeko. Yego. Ariko ngendeye uko nsanzwe mbona abantu babahana bakoze ibyaha iradukunda Elisa nta cyana yari yakoze navuga cyamubambisha cyangwa cyamufunga. Yego. Kwako ibintu yakoze byose nabyita ibyoroshye. Ibindi nta ukina n'amategeko ariko ibintu Elisa yakoze byose nabyita ibyoroshye. Nyandiko mpimbano yaregwaga. Nicyo kintu cyari kirimo hariya wenda nakitagikaze. Yanirwa ku myaka 3 kugera kuri 7. Nyandiko mpimbano yarezwe. Nyandiko mpimbano. Iyo hari indi yari isanzwe hari ukayikoporora wenda ukagira ibyo wongeramo tuvuge n'urugero nka sheke itazigamiye yabaye nk'inyandiko mpimbano cyangwa ufashe nk'igitabo cya sheke gisanzwe cyanditse ariko cyarangiye ukagicandikira umuntu kiba kibaye impimbano kubera ko nyine ntabwo kiba cyujuje ibisabwa kiba kibaye impimbano ariko Elisane ibintu yari yanditse bimuvuyemo gusa ubwo icyantunguye nari nzi ko Elisane abikoze kubwuka akunda Diodoni ariko mu rukiko bavuze yuko uriya metre wa Diodoni Nyembo Nyembo ariwe wegereye uriya mukobwa aramubwira ati ikora no letere imeze gutya na gutya wegereye uriya mu noteri witonze hari uwo twaganiriye ku ruhande arangije arambwira ati ibyo ni ibihuha ese koko ibundi hari abadukurikira bashobora gutekereza ko ari ibihuha nibyavugiye mu rukiko uwo muntu se yari mu rukiko yego ngo yari arimo nuko yambwiye yakubwiye uko ari yicaye se nimba amatwi yari ku ntebe wabimenye neza ntabwo nabimenya nimba yumvaga neza ashobora yicariye amatwi yego ariko uko bavuze ko Nyembo ni metre wa Dedon Ishimwe cyangwa se Prince Kid. Yego. Yegere iradukunda Elisa amubwira cyangwa musaba ko yakandika iletre. Yego. Amaze kuyandika yuko ategeza akora cyangwa se yakaruswa yaba muri Miss Rwanda iri kuba yaba na nyuma yayo ndetse n'ibihembo byabo. Babihonye neza uko bisabwa cyangwa se uko biri. Hanyuma se ahamagara bari aba Miss basinyaho cyangwa se bemeza biriya bintu sibyo ntaho bihuriye no kuvuga rero ngo kubeshya nta uwo muntu ntago yari mu rukiko nuko niko wabivuze hanyuma ari ikintu turi bwibaze muri no saha nzi ko na benshi badukurikiye bari bukibaze ese none nimba kuri uyu munsi uwunganira Prince Kid Elisa yamaze kuvuga ko ari we wamushutse akamubwira ko agomba gushinjura Kid. Ese si bya bindi abantu bavuze ko njya gutekereza ko hayaba hari umubano yarasanzwe aziko Elisa afitanye na Kid. Uko byagenda kose none se katahise ajya kuri Megan cyangwa ajya kuri Jory. Yego. Yagiye kuri iradukunda Elisa wenda kuko yari afite amakuru cyase kuko yari yabibwiwe. Uko byagenda kose hari impamvu yahise abwira Elisa kurusha undi wese wari mu Miss Rwanda. Uko byagenda kose ari impamvu yamubwiye yari hari hagati ya Diodoni itandukanye n'iyabandi bakobwa impamvu yabibwiwe rero hanyuma ari inyandiko komeza ntacyo gusa n'ubundi Elisa guhita abwira bari abakobwa nk'uko mwagiye mubabona mubibona mu mashusho cyangwa mu mafoto yagiye twagiye tubona bari abakobwa yaba iradukunda Liliane yaba Megan yaba Elisa n'abakobwa bagiranaga umubano akiyongeraho muhetero wamaze kuba Miss Rwanda yego n'abakobwa bari abatatu bajyana umubano ngira ngo wagiye yumva bihihiswa ko Diodoni ngaryamana n'umwe akava kunda ijya kundi n'amajwi amwe mu yo twumvise ko wenda sinzi nubwo ni by'abantu bashyira hanze birashoboka ko yari amakuru y'imihanda byari n'ibihuha n'urugero yego ya birumvikana ariko nyine uko nabivuga njyewe ntago nkeka ko iradukunda Elisa hari habuze umubano uri we hagati na Diodoni uko mbikeka wari uhari hanyuma Elisa nawe arabikora ise turaza kwibaza nimba Elisa yarabikoze wa mugana ibya bindi bivugwa ko hari undi mubano w'uko yari fiance we ntibyaza kuba ari byo nakubwiye ko bishobora kuba ari byo cyangwa bitari byo impamvu nakubwiye ko ari byo nuko nyemu nta undi mu minsi yegereye amuganga akora ibyo kuko hari aba minsi benshi batandukanye ariko babwiye Elisa ni ukuvuga ko rero hari inyandiko ngo hari umubano uko byagenda kose Elisa yari afitanye na Prince Kid kuko niyo bahise babwira ntabwo yabwiye Megan ntabwo yabwiye Liliane kandi nawe yari arimo mu bakobwa bagaragaye aho ngaho ntabwo rero aribo babwiwe habwiwe Elisa ubwo rero ni ukuvuga ngo hari icyari kiri hagati ya Elisa na Prince Kid rero bamwe barahita batekereza ko Nyembo yaba ari inyuma y'ifungwa rya Miss Elisa oya
nyembo ntahuriye nabyo kubera ko mpamvu ntahuriye nabyo nyembo ashobora ko abikoze urukumba azi ko biri bworohereze umukiriya we akavuga ati nimba abamisi bari bivuge ko batakoreye ihohoterwa kandi nubundi dedo nakurikiranyweho guhohotera abamisi yarazi ko wenda abamisi nibavuga ko ntahohoterwa ryabakoreye araza koroherezwa cyangwa se dosiye Dieudonné iraba yoroshye ariko numvaga na bamwe bavuga ko iki ngiki nawe ari icyaha yakoze ko nawe bishobora gutuma anakurikiranwa byavugwa kwa gisitu kubivuga nkanjye nonde uko bigaragara nawe ashobora gukurikiranwa mu babangamiye ubutabera gushaka makuru yizewe ashobora gukurikiranwa kuko niba hafi hari ibimenyetso by'uko ari babibwiye Elisa ariko ntago babivuga hatari bimenyetso kuko babisomye mu rukiko nari impari babisomye n'ibintu nari impari nagiye amatwi nashyize hejuru ntago negeze nyicaraho tu yego hanyuma tubwire noneho reaction ya Miss Elisa arafuye abantu aradirira urukumva amarangamutima yari menshi ariko gufungurwa kwa Elisa byanshimishije Dieudonné nawe byanshimisha ariko bintu Dieudonné aregwa ntago bishoboka ko yafungurwa aha tukira afunguye nakishima nkuko nishimiye kubwira Elisa ariko Dieudonné uko nasha biragoye ntukira aho hari abayise batekereza ko nimba Elisa no munsi ari kuwe bishobora kuba byaha amahirwe umuntu bita Prince Kid cyangwa se Dieudonné ntahantu bihurira rwose taranyiza no kumbaza ikibazo yego ntahantu bihuriye kubera ko nubwo bari bavuze ngo ibyaha Elisa aregwa ngo bifitanye isano n'ibyo Dieudonné arega nge nabonaga nago nanga ari ngiyugenze ibyaha cyangwa mbikurikirane habantu cyangwa ngo nshinjura abantu ariko nabonaga ntaho bitaniye wenda ari kuvuga ko abaguriye nako ubwo bari kuvuga ko wenda bikomoka ku byo Prestige dashinjwa yego kubera ko ashinjwa ihohoterwa cyakorewe abakobwa bagiye mu Miss Rwanda mu bitandukanye hashinjwa guheza umuntu ku nkeke si byagukoza gukora imibonano mizi tsina nabo ni mu nyungu ze nyine tu bintu nkebyo rero nta nabonaga nta hantu bihuriye nta naho bihuriye pe yari nk'injangwe n'imbeho kuri uno munsi ni cyo kintu cyagutunguye ni cyo kintu uvuga ngo iki kintu cyanonga uko nanzi ke risa ari butaye twese twagiyego amahirwe menshi twatekerezaga ko bishoboka ko Elisa ari bufungurwe nge rero buriya nari umusuka mu mibare yego umva nari umusuka mu mibare ku buryo bukomeye ariko ikintu narinzi cyo muri pourcentage nimba pourcentage ibaye 51% urukumva 49% yimwa agaciro nukuvuga ngo nk'ubungubu mu Rwanda bakoze ibarura bagasanga ni ingo zose ziri mu Rwanda nibura buri muturage kugera ku bantu 70% abasha kwinjiza $1,000 70 ni kenshi mvuze niba mvuge 60 70% abasha kwinjiza $1,000 bahita bavuga ko buri munyarwanda ni buri yinjiza $1,000 kubera ko umubare usigaye bari mutoya biba byoroshye ko ejo n'ejo bundi nabo igihumbi kizahita cyinjira nakubwiye 55% rero nari mbyiteze kubera ko 55% yari nyinshi kurusha 50% ariko nanjye nakubwiye ko mu bikekwa ko urubanza rwe rwihutishijwe ariko amahirwe menshi bimwe no mu byavugwagwa n'abantu benshi ngira ngo imihanda arabyumvisha ati ejo Elisa azarekurwa benshi bari babyiteze kuno munsi ari burekurwe ni ukubera iki abantu cyangwa se audience yatisitekereza kuno mukobwa azarekurwa bamwe bavuga ko ashobora kuba yanarekurwa ku bw'impuwe z'abantu bagiye batandukanye bagiye banagaragaza ko uno mukobwa nabonye bavuga ngo yarekuye kuko ngo babo ngo bafite ngifungo ngo no mu miryango ikomeye oya nanu biko mu mategeko ntago ibyo ngibyo biba moto nyine umuntu ni intekerezo zacu no kuvuga kwacu yaba akomeye ntago ari gutabwa muri yombi kuko yego amategeko y'u Rwanda atanga ubutabera bukwiye hari benshi ejo baguteye amabuye aravuga bati aka gasore karabeshya aka gasore kari kuvuga ibyo katazi babandi bakwibase cyangwa se bagutukaga wababwira iki sa umva sinabwira ngo cyese ntacyo Imana ibahe umugisha hanyuma ari ibyo Elisa yasabiye imbabazi mu rukiko ni ibihe byaha yasabiye imbabazi ndetse nagari none yabisa arega buriya none abaje oya ibyo twumvishe kuri uyu munsi yego ibyo yasabiye imbabazi no gutanga ibamya bw'ibinyoma yego ndetse no gushaka kubangamira urukiko butabera cyangwa se ubugenza cyamu mu kugenza cyangwa se ngushaka ubuhamya kwa bari abakobwa nibyo byaha yasabiye imbabazi yatanze ubuhamya bw'ibinyoma sibyo anashaka kuyobya bari abakobwa kugira ngo batange ubuhamya bupfuye hanyuma abantu batekerezaga ko iriya nyandiko atari ya muhito
ati biriya ni abakoze editing na ababeshyaga noneho mu rukiko byemejwe ko iriya nyandika ari iyi right yarare mu bayisinyeho yego abari abamesi harabibajije n'iki kibazo ati se kuki muheto atari mu bakurikirano kuki se Megan atakurikiranwe cyangwa Liliane abantu nabo bajya bavana amatika wanga Mese kuki bahita bavuga muheto yo kuko bazi ko ngari wenge dirungu yaturutseho ngari ya majwi niyo mpamvu bavuga kuki se batavuze Megan cyangwa Liliane yego nase bose bari barimo hanyuma kubera isa funguwe abantu bitega iki bitega kagiye kwitonda nkuko yabivuze mu rukiko yavuze ko yitege gufatanya yiteguye gufasha ubutabera kabisa mu gutanga nyina makuru neza fresh ntare eh ni ukuvuga ko ibyazi azabivuga neza igihe yamaze muri Miss Rwanda agiye kuzabishyira hanze byose akavuga ukuri kose byose se yabishyira hanze akabindi sazavuga ibishoboka hanyuma kubose jaru rubanza rwa Kid bwo twitega iki hari n'abagutekereza ko ashobora kureka ejo sanga pisi zigutaba wampaye amakuru umwe azanyiruka ejo niko bimeze ndayaguhaye rero musanga he ntago ndamenye isaha ariko ndarara nyikubwiye gusa amakuru nayakuruye uze kuyambwira ndayakubwira rwose Yesu Kristo wabambwe uri cyo kwitega yasagiye kwitonda none ibintu by'urukundo rwa Daniel Guguma no muri agiye kubigabanya ibyo biramuriyo nakomeza gukunda Preskind none ushatse kuvuga ko kubafunguwe se yamwanga oya na nyera sha nabe nabwo namusengeye cyane ariko ibintu byo kumurengera byo bizamukora hari nabavuze ngo kidahari rwose mageragire ngo nahita ashaka uburyo kiyoherereze Elise Meta atamubwira uti warakoze oya mwage cyange wapi none uyu munsi isugire na Melissa yo kwanga KDC oya natageze ubwa musengere ariko wenda ashobora kuzagera ijya karambirwa ariko wawe namusengere imyaka ibiri bazamukatira azayirangize neza nyine bundi babane Hanyuma ku munsi w'ejo batekereza ko Kid yafungurwa. Ntago bishoboka. Ntago bishoboka. Hanyuma ikibazo cya nyuma tunasoza. Hari aka video twabonye ndatekereza wenda ushobora no kutarakabonye. Jury ari kumwe na bamwe mu bamisi bari gusangira yanditse amagambo avuga uti donc ni nko gucira ingana abakobwa bakuru. Bamwe bamutera amabuye bati inshuti ni Yesu ndakoresha amagambo uko nabibonye bamwe batekereza ati nimba no munsi Miss Elisa yarafunzwe reka nkoreshe yarafunzwe kuko yarafugifunzwe ati none Jory we aho kugira ngo uyu munsi abe yasenga cyangwa se hari ubundi buryo yagaragaza amandi baranga mutima ariko we ari mu birori ari kwishima n'abandi bamisi ati buryo inshuti ni Yesu wowe ese wumva kuko bitari bikwiye ko yakishima nimba uyu munsi rero yarafunzwe none se kubambwa kwa Yesu umvise byarabujijwe intumwa kurya oya rero uri nuze uri ya Jody nashobora no kuba yaba babaye ku bwa Preskini none se barajya ngo abibereke shobora kuba babaye pe nta wabimenya oya kubwa bavugaga Elise Elisa bavugaga ko kuko yasangiye n'andi bamisi bakavuga ati nimba mugenzi wabo ari mu gihome bo bari muri celebration ariko abantu turagoye mana abantu turagoye kuko nta wamenya shobora ko yaramusuye ariya Sandrina ibintu reka nubwo atamusura buriya ibyago cyangwa se yaranamusengeye ibyago nibikubaho uyu muntu bivuga abatarabona ibintu bya danje abitekereje ukabibona ariko ibyago iyo bikubayeho umva uba baro no munsi ejo bundi ni Mr. Tine ukiyakira ya nzi bagukatira imyaka 30 nta nuti yakira ugasara rero kuba yari kuvanga ari kurya ngari ku bitete nago ari gisobanuro cyuko atari hafi ya Elisa cyangwa se atari kumusengera cyangwa se atari kugira ibikene biki yego ashobora kumusengera cyangwa se akaba yakoroba mu wundi buryo nyine nubundi akomeza kuba cyangwa se ndakaba yaranamusuraga muri gereza kuko nabamwe bavuze turanapfusha ubuzima bugakomeza ati rero nta niba abandi babashaka ko ubuzima bwacu bwose bujya hanze nimba yavuye kumusura muri gereza azabibabwire nimba yagiye kumusengera akanyarira akiriza iminsi ibiri azabibabwire wasanga wenda yari kurya avuye kumusengera yije iminsi itatu cyangwa se yavuye no kumusura aho yarafungiye byari byo rero Sandri wakoze cyane Imana iguhe umugisha ariko reka nkunenge no munsi navutse yamuhaye amafaranga 10,000 gusa nawe mbwiye niba nabonamo keke nabonamo na fanta nziza nagura n'inkweto
None se reka nkubaze ubuse mu mafaranga ufite nge na mafaranga afite mwana wanje fata miliyoni 8 ngo uri kibanza eh kwa baba mana yanjye bona yanjye ayo mafaranga uziko miliyoni cyoma 8 miliyoni 8 eh Bo Imana ishimwe kubwa Elisa Imana ishimwe kubwa abantu bamusengeye reka n'abafuka sindana yafata misengira ubwo musengeye nange usabiye umugisha asandi namusabiye umugisha asandi n'umwe bari gukaranga tu turi kumwe yego sha turi kumwe wakoze cyane Imana igwe umugisha